yumva unaniwe byagakwiye kuba byoroshye kuryama ariko ntabwo igihe cyose biba byakoroheye inshuro nyinshi ushobora gushaka kuryama ariko kabura ibitotsi rwose dore rero zimwe mu mpamvu nyamukuru ziteri imibereho ndabasuje kandi mbaha ikaze iki ni ikiganiro Psychology for Better Life ukurikira hano kuri M250 TV uno munsi tugiye kurebera hamwe impamvu ndetse n'icyo wakora igihe uwo wumva ushaka kuryama ariko wabigerageza bikanga ukabura ibitotsi rwose njye bibakusanyije kandi ugiye kubibagezaho ndi Muhire psychologist mbaha ikaze. Impamvu ya mbere ishobora kubitera ni umuhangayiko cyangwa se stress. Iyo ufite umuhangayiko umubiri wawe usohora imisemburo myinshi ya cortisol. Uyu musemburo rero uzwi nka cortisol ni umusemburo w'umuhangayiko nyine ariko uba ufite n'izindi nshingano nyinshi mu mubiri harimo gukangura umuntu mu gitondo kuba maso mbese kuba yiteguye ndetse no kuzamura isukari mu maraso kugira ngo ugire ingufu nyinshi zo gukora. Iyi cortisol rero igaragara nk'inyuranya n'undi musemburo uzwi nka melatonine. Uyu musemburo uyu nguyu ni utuma usinzira nijoro. Umuhangayiko ushobora gutera kwiyongera kwa cortisol kuko nyine ukeneye izo ngufu no gukanguka kugira ngo uhangane n'ibibazo runaka ariko uburyo bwiza bwo guhangana n'ibyago byakukanya ibyo twakwita umwanzi. Ku mpamvu rero nyinshi z'umuhangayiko w'iki gihe umutwaro ukabije w'akazi nyine kugira akazi kenshi cyangwa se ibibazo by'umubano kugumya ukangutse nijoro mbese udasinziriye ntacyo bifasha ahubwo biteza ibindi bibazo. Ushobora kwibaza uti ni iki nakora kuri ino ngingo. Icyo ushobora gukora ni ukugabanya urwego rw'imihangayiko yawe ya buri munsi. Ni byiza kubanza kwikiranura n'ibyaguteye stress cyangwa se guhangayika mu gihe utararyama kuko bishobora kugufasha kumenya impamvu y'umuhangayiko ufite hanyuma ugashyiraho gahunda yo gukemura iyo mpamvu ubundi bikaguha amahirwe yo gusinzira neza nijoro. Nubwo utashobora kugenzura buri mpamvu y'umuhangayiko gufata icyemezo aho ushoboye bizagufasha cyane. Ku rugero ushobora kudashobora kwisubiraho ku byo wemeye gukora ku kazi ariko ushobora kuba warushye cyane kubirebana no gufata izindi nshingano zindi. Ushobora kandi kudashobora kwikiza indwara runaka y'igihe kirekire ufite ariko ushobora gutangira imyitozo ihuye n'ubushobozi bwawe yagufasha kumera neza ndetse no kuzamura ubudaheranwa. Ikindi kintu gishobora gutera umuntu kubura ibitotsi n'injoro nyamara yumva yakaryamye ni ibibazo bishingiye ku buzima bwo mu mutwe, indwara yo kwiheba, agahinda ndetse n'ubwoba n'ibindi bibazo bishingiye ku buzima bwo mu mutwe nabyo bishobora gutera ibibazo byo gusinzira. Izi ndwara yaba izakera cyangwa iz'ubu zishobora gutera kuzamuka kwa cortisol nyinshi ku buryo ituma uhora uri maso mu gihe cyose uryamye. Byongeye kandi kwica ibitotsi akenshi ni ikimenyetso cy'indwara y'agahinda cyangwa se ubwoba. Ahangaha rero uti nakora iki? Fata neza ubuzima bwawe bwo mu mutwe, banga gahunda yo kuvugana n'umuvuzi mu by'ubuzima bwo mu mutwe. Nubwo waba utumva ko ibyo uri gucamo atari ibibazo bikomeye ku buryo byatuma ukenera ubufasha bw'abaganga, abaganga mu by'imitekerereze bashobora kugufasha kugira ubumenyi buhagije bwo kwita ku buzima bwawe bwo mu mutwe yaba igihe ufite ibimenyetso cyangwa se utabifite. Uretse kuvurwa kandi no gufashwa ku byerekeye ubuzima bwo mu mutwe, ushobora gukora ibikubera byiza kandi ukiyegereza inshuti n'umuryango. Ubusanzwe gukora ibintu bituma wumva urinzwe kandi ufite umutekano muri wowe bishobora gutuma umubiri wawe wumva ko uri ahantu heza hatekanye. Nta mpamvu yo kongera wa musemburo nababwiye utuma umubiri uhora uri maso ndetse ufite imbaraga uzwi nka cortisol ubundi bigatuma wisinzirira neza nta nkomyi. Indi mpamvu ishobora gutuma umuntu abura ibitotsi rwose gusinzira bikanga ni isuku nkeya aho uryama cyangwa se nyine kuryama mu buryo burimo akavuyo. Isuku mu biryamirwa ndetse n'akavuyo mu kuryama bijyana n'ibikorwa by'umunsi byose bigira ingaruka mu buryo umubiri wawe usinzira cyangwa se udasinzira. Umubiri wawe ukoresha urumuri n'impinduka z'ubushyuhe birahuri kugira ngo umenye neza igihe cy'umunsi bityo ukamenya ko ugomba kuba ukanuye cyangwa se usinziriye. Utase noneho nakora iki?
ahangaho ibintu byiza ushobora gukora urwego rwo kongera umwuka mwiza kuryama nuko ufite gahunda ihamye y'ibisubizo byo kuryama kandi ukamenya neza guhindura urumuri n'ubushyuhe binyuze mu gufungura ndetse no gufunga kugira ngo ufashe umubiri wawe kumenya igihe cyanya cyo gukanguka cyangwa se kuryama. Dore bimwe mu bindi bisubizo ushobora kugerageza. Gerageza kumara isaha ebyiri hanze mu rumuri rw'izuba mu gitondo cyangwa se ku mugoroba. Jya ugabanya cyangwa se ukureho urumuri mu gihe uri mu rugo nijoro uruhuka. Niba utiteguye kandi kureka gukoresha telefone cyangwa se televiziyo nijoro, gabanya urumuri. Jya ugerageza kutareba mu rumuri rwinshi byibuze isaha imwe mbere yo kuryama. Impamvu ihindagurika ry'imisemburo mu bakobwa n'abagore nayo ishobora gutuma babura ibitotsi byo gusinzira. Ku bagore bafite igihe cyo kujya mu mihango, impinduka mu misemburo ya estrogen cyangwa progesterone nazo zishobora kugira ingaruka ku buryo bwo kubona ibitotsi byo gusinzira. Izi mpinduka rero zishobora gutuma bigorana cyane kuryama mu gihe cy'igihe cy'imihango cyangwa se gucura. Angaho igisubizo, niba ubona bigorana kuryama mbere cyangwa se mu gihe cy'imihango, ugana n'umuganga wawe ku bijyanye no gufata melatonin. Wa musemburo nababwiye kubona ibitotsi cyangwa se gusinzira cyangwa se nyine imiti runaka muri iki gihe. Umuganga wawe kandi ashobora kugusaba kujya ufata imisemburo yabugenewe igihe ugiye mu gihe cyo gucura. Utabasha kugenzura isaha y'umubiri nabyo bishobora gutuma umuntu ananirwa gusinzira cyangwa se abaho mu buzima bwo kudasinzira mbese ahora agura ibitotsi. Ubusanzwe umubiri wawe ugerageza kuguma ku rugero rw'amasaha 24 ariko hari igihe isaha y'umubiri wawe idahura n'amasaha asanzwe. Ibi ngibi bishobora kuba nk'igihe wagiye mu gihe gitandukanye n'icyo usanzwe gukoreraho mbese wagiye nko mu gihugu mudahuje amasaha cyangwa se igihe ufite gahunda idahinduka y'akazi ukora uvanga amanywa nijoro. Rimwe ugakora nijoro ubundi ugakora ku manywa bikajya bigusaba rero kuryama igihe utakoze. Ahangaha igisubizo nababwira biragoye kubona igisubizo cyihuse kuri ibi ariko gukurikiranira hafi ibyagufasha kuryama harimo nko gukoresha urumuri n'ubushyuhe runaka cyangwa se kubikuraho kugira ngo ugene igihe cyo gukanguka ndetse no kuryama bihuye n'imibereho yawe bishobora kugufasha kugena isaha y'umubiri wawe kugira ngo ihure n'umunsi wawe wa buri munsi. Mbese nimba uryama ku manywa ubona ibitotsi ndetse nimba uryama na nijoro naho ube wabona ibitotsi bitakugoye. Ushobora kwibaza ute se nta kindi nakora nimba ntabona ibitotsi? Inzira nyinshi zavuzwe haruguru ni iby'igihe kirekire ndetse n'uburyo bwo kwirinda. Igihe rero utabona igisubizo kirambye, dore zimwe mu ngamba ushobora kugerageza ubu ngubu kugira ngo ushobore kuryama byibuze iri joro. Gukora imyitozo yo gutuza ndetse no kuruhuka. Niba umaze iminota irenga 25 uryamye ariko utarasinzira, haguruka ujye mu cyumba kindi gitandukanye n'icyo wari urimo, hanyuma kureka telefone cyangwa se ibindi bikoresho by'urumuri ndetse umare igihe utuje mu mwijima cyangwa se mu rumuri rukeya. Ibikorwa byo gutekereza bishobora kuba birimo gukora yoga, gusoma igitabo, gupanga imyenda, gukora meditasiyo, gushushanya cyangwa se gusiga irange, harimo ndetse no kuganira n'inshuti. Gusa wirinda gukoresha ibikoresho bitanga urumuri rwinshi kuko byo byatuma noneho utabona ibitotsi burundu. Ikindi kintu cyo gukora wihuse ni ukwigirira impuhwe. Niba guhangayika cyangwa se kwiheba bikubangamira mu kuryama, ushobora kugerageza kugarura umutima wawe ukitekerezaho, ukigirira ibambe mbese ukiremamo ituze muri wowe. Ibyiza ufite ukabitsindisha ibikubabaza cyangwa se bikubangamira. Uretse ibyo kandi, umuco wo kugerageza gukora ibinezeza kuruta guhangayika nabyo birafasha cyane.
kwiyubaha no gukora ibyo ukunda byoroheje bishobora gutuma urushaho kwiyumva neza. Ni ngombwa rero guhitamo ibyishimo kuruta guhangayika, kuko bizatuma urushaho kumererwa neza ubundi ubuzima bwawe bugende neza. Iki ni ikiganiro Psychology for Better Life mukurikirana hano kuri M250 TV. Twareberaga hamwe icyo wakora igihe utabasha gusinzira mu gihe gikwiye. Njyewe bakusanyije kandi wabibagezagaho ndi Muhire Psychologist. Ushobora kuba ukeneye kuvugana n'inzobere mu by'ubuzima bwo mu mutwe, ushobora kutwandikira ubundi tukaguhuza n'umuganga wabugenewe ushobora kugufasha. Hanyuma nimba wabikunze kora like, nimba utarakora subscribe kandi byaba byiza uyikoze kugira ngo tujye tubana buri munsi. Hanyuma udufashe gusangiza abandi kugira ngo twaguke ndetse nabo babashe kubimenya. Naho utamukindi kiganiro, ciao ciao.